nagiye mu gikoni koko ndateka, mu gihe mpugiye mu tuntu twinshi sinitaye ku kureba mu kwitegereza uko umugabo wanjye ataje ameze. Icyo nibwo gusa nuko yansuje ubundi akajya muri dushe vuba vuba agahindura imyenda ubundi akaza ku meza. Nanjye ubwo nari mishije, nari maze kubitegura ku meza. Nakundaga umugabo wanjye bikomeye cyane, ni ukuri yari mwiza, ukuntu yitwaraga nabyadimiraga kuva kera cyane. Nkunda uko aseka, uko ateye, mbese nakundaga buri kimwe cyose kuri we. I was super proud of my husband. Nari proud ye cyane, mu magambo make naramwiratanaga cyane maze gutegura ibyo kurya. Ubwo rero nanjye nagiye guhindura imyenda kugira ngo dusangire neza neza na nuko ibitunguru. Ubwo tumaze kwicara ku meza, ako kanya nise mbona ko hari ikintu umugabo wanjye ashaka kumbwira probably kitari na cyiza. Of course nashobora kubisoma ku maso ye katameze neza na gato. Patrick umugabo wanjye ati papa wawe uyu munsi yambwiye nabi cyane, yansuzuguye imbere y'abakozi bose, nta n'isoni. Can you imagine? Umva mbabwire, nyuma y'ubukwe bwanjye na Patrick, papa wanjye yamuhaye akazi, amuha n'umwanya ukomeye cyane muri kampani. Umugabo wanjye nakomeje kumukama mwumvisha yuko umugabo wanjye kuba papa wanjye yubaha kampani ye atakwihanganira umuntu wakora agakosa kari ko kose kabone n'ubwo kaba ari gatoya. Umugabo wanjye ubwo rero mubwiye niyo yarushijeho kurakara cyane ati n'ubundi nari mbonyeho ndegera. Haguruka ku kanya na rya funguro ryamvunnye nditegura atanaririye, baragiye akubita icyugi cyane n'umujinya mwinshi cyane. Ubwo baragiye ajya mu cyumba. Nibwo bwa mbere mu mateka twari dutunganye, nibwo bwa mbere twari tuvuganye nabi. Nanjye numvishe mbaye frustrated, ndakaye kunamurusha, kuvunika niyo nteka ntanabirya, ahubwo akaza ntura umujinya w'ibintu ntanagizemo uruhare. Iryo joro rero ubwo buri umwe yaraye mu cyumba sinasinzira, ahubwo natangiye kujya kure mu bitekerezo byanjye. Nangira kwibuka ukuntu njye n'umugabo wanjye duhura, ukuntu yari umugabo mwiza muri universite, mu kigo ari umusore mwiza ukunzwe n'abakobwa bose. Yari umusore uhora azengurutswe n'abakobwa benshi beza mu kigo, bisa naho abakobwa bamushakaga. Twari benshi cyane tumurwanira. Amahirwe yanjye yo kumwirukana rero kuri njye nabonaga ari makeya cyane nka 0%. Abasore nanjye yego banyegeraga ari benshi, gusa nabihimaga umwanya naramenye n'amazina yabo, kuko umutima wanjye wari ufitwe n'undi muntu, wari ufitwe na Patrick, nubwo nawe ubwe atarabizi yuko yantwaye umutima. Igitangaza rero naje guhurira kuri projet imwe n'inshuti ya Patrick umugabo wanjye. Ubwo kubwo guhura kenshi cyane tujyana muri library dusoma ibitabo, dukora ubushakashatsi kuri ku projet y'ishuri twari duhuriyeho, twisanze twabaye inshuti gahoro gahoro. Ndetse umunsi umwe ntazibagirwa, Patrick aza kureba ya nshuti ye turi kumwe ku ishuri. Hanyuma biba ngombwa yuko njye na Patrick twibwirana. Nguko uko njye na Patrick twahuye bwa mbere, nguko uko twamenyanye ko turi batatu, twisanga dutangiye kujya tuba turi kumwe kenshi, ndetse rimwe na rimwe tukanasangira saa sita. Ubwo twaba dufite ama examen tukigira hamwe. Numvaga nta byishimo birenze ibyo ngibyo mu buzima bwanjye. Ku munsi wa mbere Patrick amamagara kuri telefone, mba habuze gato ngo umutima wanjye mvemo, n'ukuri hahandi utitira. Nawe ukabibona yuko ufite ubwoba nkaho ari umukuru w'igihugu uguhamagaye. Gusa nyine hari kuwa gatanu nimugoroba mbaza niba mfite akanya ngo tujye gusangira agakawa, dore ko hari hanakonje. Nabyemeye nibuka cyane, kubwo dutangira kujya dusohokana kenshi, ndetse rwose rimwe na rimwe nkatumira inshuti zanjye. Evarine nawe yari umukobwa w'inshuti yanjye magara, twanajyana ariko nkabona Everine ntabwo yishimiye kuba ndi kumwe na Patrick, kuko niyo Patrick yabaga adahari ntiyashakaga yuko twamuvugaho. Niyo nagiraga ikintu cyiza mubwira kuri Patrick, nabonaga rwose nta byishimo mfitiye nk'inshuti, ahubwo agashaka uburyo icyo kiganiro iyo sije tuyivaho akagihindura rwose. Anyway, nanjye sinabitindagaho, numvaga nyine nyuma y'umwaka dukundana njye na Patrick yaramproposed nsaba ko tubana. Ndabyemera vuba cyane, kuko nta mukobwa utavuga yes. Patrick ari mwiza cyane, ubona umugabo w'indoto zawe urumva we wavuga oya ansaba mariage. Naremeye. Ubwo nyuma y'ubukwe bwacu rero Patrick yahawe akazi muri kampani ya papa, ndetse ahabwa n'umwanya ukomeye cyane, umushahara utubutse rwose. Naho njye nahisemo gukomeza amashuri yanjye. Hanyuma muri cya cyumba kindi nari ndimo ndakaye, ubwo dusubiye inyuma, ibitotsi byaje kumfata, nibuka ibyacu nyine mpita nsinzira. Nkangutse mu gitondo nasanze umugabo wanjye yagiye mu kazi, ntungurwa cyane no kuba yagiye atansezeye. Ubundi ntibyajyaga bibaho ko umugabo wanjye ajya mu kazi atansomye ku gahanga nsezera. Niyo nabaga nyisinziriye, ni ikintu atashoboraga kwibagirwa. Igitondo cyose niriwe ndakaye, gusa mbona message ye pe. Ako kanya yanditse ati I'm sorry, umbabarire nshobora kuba na reactinze nabi nijoro. Numvaga mbabaye, numvaga ndakaye kandi uwo munsi rero nanjye
niriwe ndi off mood rwose numva nakigenda nameze neza ngerageza gushaka ikintu nakora cyampindurira mood ndavuga ntoke ariko ubundi wajya gushopinga kuko mfata imodoka yanjye njya gushopinga ndimo nzamuka muri lift muri essence mpurira na Everine ya nshuti yanjye nababwiraga itarakundaga kumbona na Patrick hari yashize imyaka myinshi tutabonera kubera ubuzima butandukanye bwa nyuma y'ishuri abantu baraburana cyane rwose hanyuma turahoberana twari tukumburanye cyane bikomeye cyane hanyuma gusa Everine yari wenyine yari kumwe n'umwana w'umuhungu akanubona keza kakiri gato kari hagati y'umwaka umwe n'igice n'imyaka 2 of course ubwo ambwira ukuntu yaje gutwara inda akabyara nyine sinabashije kumubaza byinshi sinashatse kumubaza iby'umugabo we twicaye ahantu dusangira ka ice cream mu mwanya mutoya tubwirana amakuru y'ibishoboka dushiduka kagahungu ke kasinziriye ku meza nibwo twatandukanye buri umwe akomeza gahunda ze gusa dusezerana kutazongera kwibagirana gutyo kose ngo buri umwe ave mu buzima bw'undi gutyo gusa nyine ubwo nimugoroba nashye nahuye nabwiye umugabo wanjye mva nahuye na Everine ya nshuti yanjye kera ariko umugabo wanjye muri icyo kiganiro ntabwo ashaka kugitega amatwi na gato ndamwihorera numva mbajije ikibazo cyanunguye cyane Patrick yagize ati ariko ubundi uriya mugore umukunda miki ko mbona atari inshuti nziza kuri wowe wabuze abandi bantu koko mwaba inshuti bazima uretse Everine wow ndumvishe icyo kibazo kiri bizarre numvaga ntazi numvaga ntabyumva neza gusa nyine sinashatse yuko dukomeza kuvugana kuri Everine cyane ko nabonaga Patrick asa n'ukirakaye ngira ngahari wenda n'umujinya kimfitiye wo kuba ntacyo nigeze muvugana na papa wanjye kuko yaramusebije imbere y'abakozi umunsi ukurikiye ubwo ngubwo kuko ntamugaye papa wanjye musaba yuko twasangira muri restaurant nziza cyane yakundaga nanjye nakundaga tukaganira cyane yuko hari yashize n'iminsi tudaherukana ndavuga nti reka njye kumubaza iby'umugabo wanjye ubwo isaha twagombaga guhuriraho ubwo nsanga muri restaurant twagaringa amafunguro meza cyane ibyo kurya bitaraza nahise ndasa kunego ndamubwira nti umva papa mbabarira do respect my husband ndakubanga papa ariko nawe gerageza wowe umugabo wanjye ntukamucyahire mu ruhame ngo umusuzuguze abandi bakozi ntukamukarire kuri papa nawe urabizi neza yuko umugabo wanjye ntakaba atagize papa nyivuga nyo ibintu byahise bihinduka papa arijima nanjye ndabibona rwose arakara cyane ati numvaga ntabikubwira kuko iki ni ikibazo kireba abagabo gusa ariko ndavuga ibyangira umugabo wawe ariko ndabona bibaye ngombwa yuko mbikubwira Patrick inshuro nyinshi aradomoka akabura mu kazi rwose ukamushaka ukamubura none cyandakaje kikanambabaza ibaze ko umugabo wawe yatinyutse agatanga amakuru y'ibanga ya company akahereza abakompetitors bacu akayacuruza kuri bagenzi bacu duhanganye ku mafaranga gusa ntekereza yuko uriya mugabo wawe muhemba neza bihagije sina gusa n'abakozi bose mbaho umushahara ugaragara none n'umugabo wawe kubera weho umuha akayabo mukobwa wanjye iyo ataza kubaho Patrick ntabwo aba akiri umukozi wacu mba naramwirukanye kera cyane kandi rwose ndumva maze kurambirwa ndumva bindenze rwose vuba ahangaha gukomeza kwihangana kwanjye biraza kurangira biri buze kunanira kandi ubahore kukubwira ibyo ngibyo ndumva nagishaka no kurya papa yahise asohoka kubita icyuya agenda rwose mbona ntazi niba ari ngerakariye cyangwa se ari umugabo wanjye icyo nzi ni uko nanjye nasigaye numva nagishonje mu gihe nyicaye muri iyo restaurant numva numiwe ntazi uruhande ngomba guhagararaho niba ari urw'umugabo wanjye cyangwa se ari urwa papa numvaga ibitekerezo bikomeje kuba byinshi ubwo rero ako kanya nibazaga ahantu umugabo wanjye adomokera ahantu aba yinyabije mu masaha y'akazi rero n'ikindi ntabwo numvaga ukuntu Patrick yatinyutse agatanga amakuru y'ibanga hejuru y'amafaranga kandi nari mbizi neza yuko mu rugo nta mafaranga dukeneye kuko papa yamuhaye akazi keza cyane n'umushahara uhagije rwose kandi nta mafaranga mu rugo twari dukeneye rwose nagaruye ubwenge mbona umuntu w'umugabo umagaze hejuru ubwo nyine muri iyo restaurant arimo nsuhuza ariko ntamwumvishe ibitekerezo byanjye urumva byari biri kure ndangije n'ubuye umutwe mpita mbona ni hero wa muhungu wari inshuti yanjye tukiri muri secondaire ubwo rero yumvishe yuko ngo njye na Patrick dusigaye dukundana ahita nyanga rwose arigendera ntiyongeye no kwiga uko ubwo ngubwo yigira muri business yarice turaganira bya biryo papa yari atariye turabisangira twibukiranya amakuru yo mu myaka myinshi ishize numva cyakoze ngiriye neza bitumye nibagirwaho gato y'ibyo bibazo byose nari mfite hero yambwiye yuko ngo burya bwose ngo yahise ava mu ishuri ajya gutangira akazi ngo niyo mahitamo nyine yari afite Hilati urumva nyuma yaho rero naje gutangira agents company aka business kanjye rwose karazamutse ubu nsigaye mfite amafaranga mu gutandukana kwanjye na Hiro yamereje business card ye andeba mu maso mbyibaje ati
you can call me anytime, ushobora kumpamagara igihe cyose ushatse, ndahari rwose ku bwawe. Dusezerana ahubwo ngubwo hansoma ku kiganza turatandukana. Nari mbizi neza yuko rwose hero yanterese yaranantundaga cyane, ariko kuko nakundaga Patrick sinigeze mbyitaho, amaso yanjye nta bandi yabonaga. The next day nasuye mabukwe ngo mubwire iby'umugabo wanjye uko amusigaye ameze, nabonaga byanyobeye rwose. Hanyuma umugabo wanjye mama we yari inshuti yanjye, nagiye ngo mubaze byinshi ku muhungu we, ambwira ibintu asigaye abamo bituma atakaza uko yiboneye. Twaraganiriye, mabukwe ambwira yuko atarazi yuko ari uko bimeze, ati Patrick rwose ntacyo yambwiye, ndetse rwose anambwira yuko ngo badaherukana, ngo twitekeye agapisa turirira tuganira ku bindi. Amasaha nayo yari amaze gukura, maze kunywa ka cyayi ndahaguruka ngo ngende. Sinzi ukuntu narebye ku ruhande mbona ifoto ntari nsanzwe nzi, sinumvaga ukuntu ifoto y'umuhungu wa Evelyn kakana twahuriye mu mujyi, sinumvaga ukuntu ifoto yake imanitse ku kabati muri saro kwa mabukwe. Numvise bincanze, ndamubaza nti nese mabukwe uyu ninde? Mabukwe nawe ubwo ngubwo yari arimo yongera amazi mu mavaze mu ndabo ze, izo ndabo zari ziteguye muri saro. Ati uravuga nde? Uwo ni umuhungu wanjye Patrick akiri mutoya. What? Numvise mbuze icyo ndinza, narumiwe, numvise numiwe, mbaye roast, numva mbuze icyo nizera. Ariko sinari nyibashije kujya ku ishuri, ubwo nagiye mu rugo naratashye ngo mbanze ngo ukire ubwenge kujya, kuko numvaga bindenze. Ngeze mu rugo nyinguye muri saro, mbona ikote ry'umuntu ntazi mu ntebe, biranyobera cyane. Nagiye gahoro cyane nomboka nzamutse hejuru, ngeze mu cyumba cyacu numva umugore arasetse, numva ijwi rya Patrick ndetse n'uwo mugore yongeye kuvuga, mpita numva ni Evelyn, wa mushuti wanjye wa kera. Icyo ntabwo ari cyo cyambabaje, icyambabaje kurusha ibindi nibyo numvishe baganira. Evelyn yagize ati hano rwose nsigaye numva ntagishoboye kwihangana, sinjye nzabona urekuye umugore rwose ukansanga ukaza tukabana, kuko ubona umuhungu wacu adakeneye papa, kandi nanjye rwose ndagukeneye, gukomeza kuba wongeye nyine ndabirambiwe. Patrick ibyo yamusubije byo none ubu byo byankuye umutima neza neza. Ubwo Patrick abwira uwo mugore ati ndabizi neza sweetheart, kandi rwose yataba ndatabukora ngenda hagenzura nkekakeka, ubu biba byararangiye kera turi kumwe. Ikindi kandi rwose humura, hari udufaranga duke namaze kubika ku ruhande, si kera cyane rwose, mu minsi mike turaza kuba turi kumwe. Ariko nanone biradusaba kwanza kwitonda kugira ngo ndebe ko nasimbura data bwe ku ntebe muri kampani, akayinzigira agiye mu zabukuru. I love you baby, kandi rwose urabizi Imana yonyine niyizi imbaraga bintwara kugira ngo umugore wanjye amen nako uwo byitwa ko ari umugore wanjye nakunda na gato mu mategeko, ngatamenya yuko namukunda rwose yabe na gato. Sheri nawe urabizi neza yuko ari wewe nkunda, urabizi yuko njye nawe ntacyo twari dufite, rero sinari gupfusha amahirwe nari mbonye y'urukundo rwa kariya kagoryi ko mu bakire. Rero njye nawe twari dukeneye amafaranga. Maze kumva ibyo baganira numvishe koko nanjye ndakagoryi, numvishe narabaye naiva kamara, narabaye igicucu, urukundo rukamuma amaso ngakunda umugome. Nafashe muduka ndirukanka, feri ya mbere nayifungiye mu biro bya papa, ndira mvuze induru mfite umujinya, ndamurira yamanuka gaturutse mu jisho rimwe. Papa kimbona biramucangamereza amazi ati akiranywa humeka, arankaruma. Maze gutuzamo gake ndamubwira byose uko bimeze. Ako kanya Patrick bahise bamwirukana ndetse banabwira sekirite yose ko atemere kongera kwinjira muri ofisi ukundi. Namuhereje impapuro za gatanya, mbirangiza mu mahoro rwose. Sinigeze nshaka kwihorera kuko sinashakaga yuko umwana wabo ababara, ako kana k'akaziranenge kabo kababara hejuru y'ubugambanyi n'ubuhemu bw'ababyeyi babo. Nabikoreye umwana wabo, ubashize imyaka 2 ibi byose mbabwiye bibaye. Mu minsi mike rero ubundi buze kwibaruka umwana nabyaranye n'umugabo wankunze by'ukuri, hero wa wundi nababwiraga twahuriye muri restaurant twiganye akansigira business card. N'umugabo nkunda n'ukuri by'ukuri, kandi n'uyu munsi nibwo mbona akakinkunda by'ukuri, kuko nibwo mbonye yuko ariyo nari nkeneye. Inkuru yigisha. Ikibabaje kurusha ibindi, ntabwo usanga abahemu nk'aba ngaba batababazwa n'ibyo bakoze, ahubwo bakababazwa n'uko nyine ngo bimenyekanye. None ikibyice byose niyo ubafashe bagakomeza gushaka impamvu zigaragaza yuko ngo ibyo byose ngo ibyo binyoma bavuga ari ukuri. Umva mbabwire, birababaza n'ukuri. Ngayo nguko rero